Hello Kigali, mumeze mte, mu Rwanda muri rubanda mumeze bon, mumeze fresh. Apana feke. Muri iminsi nkuko mubizi, u Rwanda n'isi yose muri rusange twugarijwe n'icyorezo cya COVID-19. Naga ari ibintu byoroshye, gusa nyine you know that nyine tuba duhari kugira ngo tubane namwe mu nkuru n'ibiganiro byose tubagezaho umunsi ku munsi isa ku isa. On microphone with me a lot of vibes. No, this is your boy Sajya Simba ndetse na Fox they are there, barahari kabisa, na mutima mubi ndetse na Gravier nawe is there. Ano kuri uyu munsi noneho tugiye kubagezaho inkuru. Hari inkuru nyinshi zitandukanye ndi kubona zitrendinga hirya no hino ngo nyuma y'ukwezi Tanzania yongeye gutangaza amakuru mashya ku bijyanye n'icyorezo cya coronavirus. Hari n'ibindi bizagenda bitese mu gihe Makanyaga ari gutegura album iriho indirimbo yakoranye nabo muri Kina Music. Ese nyine ni inkuru zitandukanye ziri kugenda zitrendinga hirya no hino mu binyamakuru hirya no hino hose. Niyo mpamvu Galaxy TV Rwanda is there kugira ngo tubo wagezeho inkuru nk'izi zose ziba ziri gutwika hirya no hino. Fox, bimeze bite? Bimeze bro, bimeze poa tu. I'm here, I'm ready, I'm okay. Yeah, niba utakora subscribe mbe nkubwira nti kora subscribe kuri YouTube channel yacu. Namba ya WhatsApp tubwire dere ngiyo urayireba kuri screen yawe. Yeah, ndi kumwe na Sajya nk'ibisanzwe kandi ntibagiwe na Simba. Ya show boy Simba cyangwa se cyubahiro Galaxy cyangwa se yite Peacemaker. Umeze neza avuga Peacemaker. Niko nitwe turahabaye rero, turi kumwe na Sajya uyoboye ikiganiro hano muri studio. Tugiye kuba tubagezaho amakuru agezweho uyu munsi kuri social media. Turimo kureba nago turabasha kuba twageraho neza. Ya tukiri kuri ibyo reko ntangire nk'utsindi ncuro. Niba utakora subscribe bigutwaye iki? Ase subscribe ukoze agatoki. Wa munyarwanda we ko subscribe atari ibiryo ngo turasangira uhagateye. bakoze aba batipe bangiye kuba bakomeza kubabwira ngo mukore subscribe. Ni ibintu byangombwa kandi ni ibintu biba bikomeye cyane. Hari amakuru menshi ari gucundinga hirya no hino kuri social media. Ni ibintu byinshi cyane bitandukanye, ariko nyine ndi kubabwira ngo bizagenda bite ugiye Makanyaga Abdul ari gutegura album iriho n'indirimbo yakoranye na Kina Music. Hanyuma kandi witwa Bobby Wine, you know him, yamaze guhuza ishyaka rye n'andi mashyaka atavuga rumwe na leta mu kuzatanga umukandida umwe gusa. Nyine uwitwa Bobby Wine yahuje amashyaka. Hanyuma indi nkuru, Beyonce mu ibaruwa ifunguye arasabira ubutabera umwirabura Taylor Birona wishwe na polisi. Hanyuma Fame One ukunzwe mu ndirimbo utawezana yasabye Aline Sano ko basubiramo indirimbo Controller. Hanyuma kandi Sedi Jano agiye gusohora filimi y'uruhererekanye Twitonze izagaragaramo Andre Paul Peter abereye manager. Nyine uyu mutipe bita Sedi Jano nyine no mutipe ni busanzwe gukora amafilmi, agiye gusohora filimi y'uruhererekanye yitwa Twitonze izagaramo twatugabo tugufi duseka ngo izi nkuru nyine dushaka kuramo inkuru tuyahereza ku buryo burambuye. Hari nka USA Mr D wasohoye indirimbo track yavuze ku mishinga mishya afite. Hanyuma kandi nyine interuro zoroheje ushobora kubwira umukobwa ukamureshya ndetse umutima we nyine hano hari interuro zoroheje ushobora nyine kwitubwira umukobwa ukamureshya ukahita wigarura n'umutima we nyine. Donc I think that's nibyo nabyo turabibabwira. Aho Juda Music yasohoye indirimbo na Ligi na Lingi bizihiza isabukuru ya Junior n'intambwe bamaze gutera. Hanyuma kandi amarangamutima ya filime Sogokuru wakoranye indirimbo na Kuno na mukuru we Hambo Jizo. Ariko nyine donc ni inkuru zitandukanye. Muri ibi ngibi ni nkuru ya mbere dushobora kubagezaho Galaxy TV Rwanda mu Rwanda muri rubanda. Aya ni amakuru ashyushye rwose utagomba gucikwa habe na gatoya. So first story, inkuru ugiye kubanza kubabwira ni interuro zoroheje ushobora kubwira umukobwa ukamureshya ndetse ukahita wigarura umutima we. Ni ibintu byoroshye bro, ariko mwabaye mute Fox? Izo neruro ubundi we umwana uramufite cyangwa ngeze ndo umubyeyi umwana afite ariko umusheri ndamufite.
ryo kumbwira ngo mwana uze bazavuge ngo wa mugabo ubyara ibyo nka bya bindi ngo isake itera igi wowe nawe urabona iryo gi rinyereke uzaza unyereka ati dore igi ry'isake nzakugura n'akantu pe. wowe dukurikiranye kuri YouTube channel yacu ni Galaxy TV Rwanda. Ese wari wabona isake yateye igi? Kuva nyiri umwana bahoze bambwira ngo isake itera igi. Ako abanyarwanda iryo gi nayo niba ntazakishaje ndabona ase izishaje zibahe hageze inzanira wenda n'abashaka n'ibihumbi 100 ndabamuha. Okay. Ubundi tugiye kuri izi nteruro zoroheje ushobora kubwira umukobwa ukamureshya ndetse ukigarira umutima we, kubira ibyuya, gutukura amaso, ijwi rihinda umushyitsi. Ibi ni bimwe mu bimenyetso by'isoni abasore benshi bagira bigatuma batigaragaza neza imbere yabo bakunda ndetse bikabagora kuvuga ijambo riba ari ku mutima. Ibi ngibi murabizi. Kwitinya nicyo kintu cya mbere gituma umuntu yumva adatekanye, ari nacyo gitera agahinda umushyitsi ndetse ukagira ubwoba bwinshi imbere y'ukunda. Ariko nubwo bigoye, interuro nke zoroshye zishobora kugufasha gutangira ikiganiro ndetse no kureshya uwo mukundana. Menya rero uburyo bwo kureshya umukobwa ako kanya ukoresheje interuro zoroshye kandi nziza. Mwaramutse. Ase iri jambo donc mwaramutse, abantu benshi muri iyi minsi ntabwo bagikoresha n'iro jambo, ariko iri ni ijambo rikomeye cyane. Mwaramutse nubwo iri jambo rishobora gusa nkaho ridafite ishingiro, gusa kugira ikinyabupfura ku mugore bivuga byinshi, sibyo? Ku mugore wawe nyine, ariko mwabaye mute. Ntiwibagirwe rero kumusuhuza witonze mu gihe mubonanye. Umunsi wawe wari umeze ute? Icyo ni ikintu cya kabiri nyine ushobora kwita ubaza umukobwa kugira ngo amagambo yoroshye kabisa. Umunsi wawe wari umeze ute? Umusuhuze, umurebe, museke. Iryo ni ijambo. Irya kabiri ni byose nanjye ndabikunda. Iryo ni irindi jambo rya gatatu nyine, ni byose nanjye ndabikunda. Nyine hari ukuntu ubundi abahungu kambibire ni ubundi abahungu kambibire nibanga. Ubundi niba uteretse umukobwa mukundana ntugashake kumwopozinga cyane. Niba avuze ikintu ntukamuburanye cyane. Donc nyine niyo yavuga ibintu nyine wumva bitari byo, not necessary ko umukobwa uri gutereta uhita umubwira oya ntago ari byo, oya. Atangira kubona ko wamufetse, atangira kubona ko wamufasha nk'umuntu utagira ubwenge. Ni byiza se nyine, donc ni byiza ko wagerageza guhuza nawe kuri content ariko kubwira nyine. Niba akubwiye ati shuru ngiye nkunda ntabwo nkunda abantu bagira amagambo menshi, this and this, nukwita umubwira nawe uti baby ni byose nanjye urya se nkunda umuntu ugira amagambo menshi. Uhita wumva nyine ko muri mu buryo, kandi ahita yumva ko muri guhuza neza ibintu byose. Donc irindi jambo buriya wabwira umukobwa kandi nyine mu rwego rwo kugira ngo umureshye ibintu byose bise neza, ukumubwira ati ndagukunda, uri na serious, kandi ukamubwira ati baby I love you, ahita avuga ati mutipe. Ariko nyine hari abahungu bagira defo zo kubwira umukobwa ndagukunda mu buryo busa na blague. Buri iyo ubwiye umukobwa ngo uramukunda muri blague, nta kintu ubukoze n'ubundi ahita bifata nka blague nyine, akumva katari n'ibintu bikaze cyane. Ariko iyo umubwiye ikintu uri serious, ahita yumva ko wari serious kandi bigushimishije. Okay, Galaxy TV Rwanda mu Rwanda muri rubanda, ndi kumwe na Cyubahiro ndetse na Fox. Turakomeza tubaramburira n'izindi nkuru zitandukanye twababwiye, tubakomeza kugenda tubagezaho. Rero kora subscribe niba utarabikora kugira ngo ujye mu bihumbi n'ibihumbi bageze abana natwe umunsi ku munsi hano kuri Galaxy TV Rwanda mu Rwanda muri rubanda. Fox nubwo mwanyumvishe nazimye, ariko nanjye ndahari bene. Niba utakora subscribe nk'uko abikubwiye, you must do it man. Mpora mbikubwiye, I'm always tell you, ntabwo gukora subscribe ari ibintu ku buryo wajya kurwana nabyo. Si urugamba ngo urimo urarwana, reka kora subscribe ubundi wikomereze. Kora subscribe ubundi uhita wimanukira, sibyo Galaxy? Yes kabisa. Kora subscribe, ukoreshe, usige na comment ku kiganiro, sibyo? Hanyuma nanjye akantu karanyubatse sana neze ko kubatse aho hose. Ciao. Yes, ciao. Umunsi mwiza, igitondo cyiza niba uturebye mu gitondo, ijoro ryiza niba ari nijoro, umunsi mwiza niba ari saa 6 saa 4. Okay, your boy Sajja, to be honest from him, he loves you, he agree you, always be with you. Dukomeza ariko mwabaye mute mwagiye mutwiga.